Salamu sana abantu banjye nizere ko mumeze neza nkuko nsanzwe mbibabwira aho muri hose hatandukanye nizere ko umwami Imana akomeje kubarinda kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo reka twigarukire kuri uyu munsi turebere amakuru ariho agenda acicikana amakuru ahari uyu munsi ni umukobwa wanyu Nyambo ndetse n'umuhungu wanyu Richard cyangwa se umukwe wanyu Richard nabonye ku munsi w'ejo ko Nyambo yagiye mu murenge kubihamya no kubihamiriza isi cyangwa se abari bamukurikiye bose n'amategeko muri rusange ko Richard amubereye umugabo w'iteka ryose wakaramata ndetse umugabo bazabana ibihe byose mu bibi ndetse no mu byiza. Ibyo ngibyo ntabwo ntabwo ndi bitindeho ahubwo ikintu ngiye kugarukaho ni iki ngiki ko mu kwandikwa impeta kwe mwagiye muvuga ngo Nyambo ngo kuki batatumye abantu banaba ngo ko batagaragaye ngo ko batabonetse ariko cyane cyane mugenda mwibanda ku mudamu wa Aga cyangwa se Miki mugenda mumutindaho muvuga ngo kuki Miki atabonetse Miki ko ari inshuti ye Miki ko bari inshuti byagenze bite kujya atahagaragaye kandi mu by'ukuri koko ntabwo yari yahagaragaye twakunze kuvuga ko yenda mu ivi Nyambo atari yatumiye yari yakorewe surprise nta yenda atari kubasha kuba yatumiye ibintu nk'ibyo ariko twongeye kubona ko mu murenge ibintu bita Miki cyangwa se umuryango wa Aga utigeze uhagaragara twongeye kubona ko umuryango wa Aga utahagaragaye umuryango wa Aga utigeze uhaba na Miki ubwe ntawe twigeze tuhabona ndetse na Aga ntawe twigeze tuhabona twarababonye abantu benshi bari bahari bakiramani bari bose bakinana na filime benshi bari bahari twaragiye tubabona ba Babu bari bahari benshi twagiye tubabona mu murenge we twagiye tubabona aho yawukoreye hariya mu murenge wa Nyarugenge abo bose twagiye tubabona ariko uyu mwanya ngibaza ngo kuki Miki koko atahagaragara iki gihari Miki kigihishe inyuma ese Miki yaba yaratandukanye na Nyambo koko cyangwa ni bya bindi yangaze cyangwa nuko atwite nuko atabaje kuboneka Miki kiri inyuma y'umubano wa Nyambo ndetse na Miki Niki kiri inyuma yawo niki kihishe inyuma yawo niki cyatumye atamutumira yenda nubwo atwite ntabwo byari gutuma atabasha kuhagera cyangwa se umugabo we abashe kuhagera kandi tuzi neza ko Miki ntabwo arabyara batavuye ngo ari ku kiriri ntabwo arabyara ibyo ngibyo byose ntabwo tuzi ikindi icyane kicyo katuri tukibetsaho turagaruka turebe impamvu yatumye cyangwa se impamvu ituma atagaragara mu kirori cya Nyambo ikindi umuntu bita Aisha yakunze kuvuga ngo hari abagabo cyangwa se hari abasore b'amagweja ndagaragara ku kintu bita amagweja bazi n'abasore cyangwa se n'abagabo muri abagabo n'abagabo mukuru muri abagabo bahamye muri abagabo bafite ibitekerezo bizima muri abagabo bafite umurongo muri abagabo batirwa bikoza utuntu twose abasa hirya no hino bakora utuntu tumeze nk'utw'abantu b'abana batafite icyerekezo abasore cyane muri abagabo niba ukunda umukobwa mukunda umubwira uti ndagukunda akubwira ngo ndakwemera cyangwa ndagukaniye ubize mukomeze urugendo rwawe bana kujya biri guhekanye nawe undi mu mugongo nkurwa mukora ibidahesha sosiyete agaciro ngo mwara besto ibyo bintu bireke ntabwo umuhungu w'umusore rwose umutipe ufite gahunda umutipe uri kuri gahunda umutipe ufite icyerekezo umutipe udashaka umutipe uzi arimo akimara kwandika impeta tayari nta n'icyumweru ahita yerekeza mu murenge nta n'icyumweru giciyeho bishatse kuvuga ngo ubundi nta n'icyumweru kiri bubeho ni ubukwe ahita akora ubukwe byihuse nta gutindiganya umutipe atwigishe mweke twigiye kuri umutipe n'abasore mwe mweke twigiye kuri umutipe mweke twigiye kuri umujama ni umukora imbere cyane ntabwo ndi byo gutinda mu bintu ntabwo ndi byo umukobwa uri mujya kumarana imyaka 3 5 muri kimwe mukora ibiki mugambira ibiki mugana ibiki ni umukobwa n'ibyo gihe cyo kubaka ukakunda umukobwa ukamupropose akaguha urukundo ki umukobwa mu mago ubishyire ku mugaragaro umushake ukomeze gahunda zawe zindi ibyo kunyabona utumwanya ibi cyane cyane ngiye ibintu mbere ndabwiye mu bita Titi Brown ni imbara abana Nyambo kuko gukunda ukaba wumvaga nawe ukunda wakaba wamenya byashyize mu buryo kare sibyo ko nakubwiye ninga bro abakubwiye ninga ntabwo n'umugisha windi ntabwo Nyambo ari umugisha wawe please ntabwo ari umugisha wawe ariko ibintu kuzarira muri mutumwanya mu bintu by'ubesto muri mutumwanya muhekanye muri mutumwanya mukora udushoto hato na hato tudafite shinge na rugero kandi mukadukora mu rwego rwo gukundana ibyo bintu rwose tubireke asara nta mwanya dufite gutta ibintu tubyihora rwose ibintu tubyihora dushaka amafaranga niyo cy'amafaranga akora dore uburyo amafaranga akora muri ubu buryo umutipe bita Richard atwigisha uburyo amafaranga akora bro iyo ashatse amafaranga ibintu byose twabishyize ku ruhande zo muka bishyize ku ruhande amafaranga ukanza ukaryegeranya iyo ukunze umwana akumva bwango amakuru mfite yizeye kandi atari ikivumbi ni uko uyu musore nta mwaka ushize ndetse cyangwa se umwaka n'igice akundana na Nyambo wapi nta gihe kinini gishize bakundana baramenyanye bakimara kumenyana umutipe atamukubita intego ye atamubwira arasa ku ngingo amubwira icyo mukeneye n'icyo mushakaho umukobwa nawe ubwo aragosora abona birakwiye ko amubera umugabo birakwiye ko bakomezanya amakuru hari ariko ntizeye yavuye mu Banyonzi amakuru mu Banyonzi sinzi kabisa ko yarizeye cyane amakuru mu Banyonzi avuga ko uyu mukobwa bita Nyambo umuntu n'umuze n'umutipe bita Richard cyangwa se Richard ari umuntu bita byiza nabonye ko nabaye marine by the way nabonye ko nabaye marine Nyambo bona ko ari inshuti rwose abafitanye akantu k'ubucuti kari close ukuntu rero amakuru avuga ko ariko n'amakuru avuye mu Banyonzi nta n'ubwo ari mu Banyonzi kabisa amakuru avuye mu Banyonzi avuga ko umuntu bita byiza yahuje
ndetse umukuru yaje kumenyana n'umuntu bita Nyambo agikundana na Titi Brown. Nyambo banga kugendamo gake kazi ushize nawe yabwiye Nyambo ni umwe mu bantu bakunda Titi Brown, ariko Titi Brown nyine yakomeje kwitwara nk'ibano nyine bibaho nyine yitwara nk'ibano. Abandi bana hari babitegereza bari ibintu neza bakurikirana. Umwana wari hariya icya gihe yavuye mu kazi ke yicara haruhuka, akareba umwana uburyo yihiringa ku mbuga nkoranyambaga, akareba umwana indangagaciro, akareba umwana uburyo avuga, akareba umwana imiganirire ye, akareba indangagaciro neza z'umwana. Abandi bakavuga ati nanyurayo ni umwana mwaprocinge, nanyurayo ni umwana mugereho, nacayo ni umwana mutsindire. Kandi rero iyo ufite amafaranga of course birumvikana, iyo ufite amafaranga nta kintu amafaranga wayaburana. Rero niko uyu mutipe nawe yacivinga cyangwa se yaprocinze umuntu bita Nyambo acivi hanyuma yacivinga ziwe yazigezeho. Rero nuko yamaze kumujyana mu murenge nyuma yo kumwambika impeta. So rero Niki biravuga ko nawe amakuru ava mu bamotari nako mu banyonzi, abamotari rwose bajya amakuru yasa n'aho mazima ariko abanyonzi ntabwo mbizi rwose ubundi bayataramo, ariko amakuru ava mu banyonzi aravuga ngo umuntu bita Niki ikibazo afite n'umuntu bita Nyambo yamwegereye aramuganiriza aramubwira ati umva rero yewe mfite umusore turi kumwe hariya twahuje kandi bitabaye ibyanga mbona uwo mujama twakomezanya akaba yambaye umugabo w'ejo hazaza cyangwa se akambara umugabo w'iminsi yanjye yose yo kubaho. Nyambo nabiganirije Niki umuntu w'inshuti ye wa muntu wa Niki tuzi utajya yihishira Niki ngo bahanzwe no gutandukana. Niki irangira ngo abishyize ku karubanda, ibanga ararimena. Niki rero kuri ibanga birangira rigiye hanze, kandi Nyambo yaramugambije nk'umuntu yizeye, nk'umuntu w'inshuti ye aganirije ikintu kibanga, ariko Niki ngo birangira abishyize ku karubanda, kandi abishyira ku karubanda mu by'ukuri Nyambo atarabishakaga kuko ntabwo cyari cyo gihe. Kuko ameze Nyambo ni umuntu ukunda kugira utuntu twe akatugira ibanga, utuntu two turi pasi akunda kutugira ibanga. Sinzi niba mutabibonye yuko ejo mu murenge nabwo kamera zamubangamiye cyane kugeza n'ubwo ubona ko arakaye, ariko kuko atagombaga kwica amafoto ye cyangwa atagombaga kwica amashusho y'umunsi akagerageza kumwenyuramo gakeya, ariko mwarabibonye ko kamera zamubangamiye. Itangazamakuru mu by'ukuri byaramubangamiye, ariko nyine yagombaga kubyakira kuko ni umusitari, kandi abasitari niko babaho. Guys, uko rero uko byaje kugenda hagati y'umuntu bita Nyambo n'umuntu bita Niki.